Se abana nabo amazi rero navomye ku wa kane barayakoresha uze kwezi. Ese viye, ibyo bintu urimo n'ibiki ariko? Nta kuntu nakumva amazi koko kweli navomye ku wa kane. Ikintu mwayakoresheje ni igiki koko? Ese viye, wagabanya amagambo se, wagabanya amagambo. Ese ubundi ugiye? Ngiye he? Eh. Ngiye mu kazi. Kuko kweli mwabana mwe imyenda yanjye nta Amva, gabanya amagambo muze, vayo, vayo hano, vayo, vayo, vayo. Ndazi, Vayo, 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 ugire icyo umbwira kizima. Oya, vayo, ucara aha ngaha ariko, wikwicara aho ngaho. Ukabona nagohekeye ibintu hose. Ngambwira, mbwira. Mwe mwanya. Uriya muntu mbona afite ikibazo gikomeye cyane. Turaza kumwigisha, ntabwo azongera. Umunsi nawe umwigisha akazi ko agomba kuza azi icyo akora. Agomba kubyibwiriza, ariko aho amakosa abonetse amubwira ati ibi ntibizongere. Urugero, nta mafaranga yanjye ngewe ndi kumuha mugahita agashoboye, ugomba kumwirukana akaza abandi. Abantu benshi bakeneye akazi. Usohoka hanze ngo urebe abantu bishwe n'inzara, uzababona. Rero yasaba ngo yizamure cyane. None se mami wawe ko ataje kunsuhuza yumve? Mama yagiye gusenga. Yagiye gusenga, naho mbere ntakubona ikibazo cyawe da. Kuko kweli amazi mvoma, ikintu mwayakoresha ko ni iki? Ese viye, nimba uje kwicara bivuze ngo wicarane n'amagambo, ujye ugabanya amagambo basi. Tuganire, tuvuge nk'umwana nabyaye. Aha, eh. Ikibazo cya mbere rero, nimba koko turahuza ntituri buhuze. Turahuza. Ni Ariko gute? numbwira ibya kigabo turahuza, numbwira iby'imbwa wapi. Ese wabyaye imbwa, viye? Ni kubera ibikorwa byanyu, nta bikorwa muzi. Aha ntareba ibyo tubirengeho muzehe. Nimumbwire. Wowe na mudugudu mupanga iki? Dupanga iki? Umeserwa nande se? Imyenda ni njyewe uyimesera. Wenda iyo mvuye ku kazi ni njyewe uyimesera imyenda, nkitekera nkanaha. Kandi mfite amakuru ngo hari n'ikigore noneho winjiye. Reka da! Ahubwo se mudugu, ahubwo se ntibakukira? Dupanga ku buzima, ni ku buzima bwanyu, nta kindi dupanga. Mudugudu, hari amakuru ufite wowe nawe ngo akagasanga ifi kagutyo ngo warakura mujye mubikora. Akahe? Ngo nyine gasobanure mu Kinyarwanda ugambwira. Imana, ariko Imana viye, reka wibyari umva nyine viye, wibyari umwana wo ku mihanda, reka nyine tujye tunakweka utuntu twarenga ariko. Simbizi njye, simbizi, bimbwire ni mu Kinyarwanda. Urumva, icya mbere ntabwo uri ikiragi ku buryo mukira amarenga, mbikore niba nyine umbwire ngo bimeze Ubundi aka gatelefone meze bite? Tukajya umuze viye, tukajya umuze kakabone natana nakajya umuze njye nuko nkora nyine viye kagakubikira. Utakiba, utakiba, ndabizi. Byayo ntabwo twiba, twisubiyeho rasa viye nyine abanza mbwira. Ya matelefone yo mwambara abaturage se amakuru? Nutagira amagambo kandi igihe sibikubwira viye, nutagira utu tugambo agatelefone ndagatirimura. Se ubwo gukina ibijenge ni icyaha? Ese ni mu ishuri noneho amasomo agezeho? Eee, icyo cyo ni icyaha gikomeye. Ubwo se ababyeyi ntabwo babahanye? Ababyeyi baje ku ishuri bahita banadutuma, ababyeyi bakora inama. Eee, apo natwe rero twagiye ku ishuri ndi kumwe n'abana b'inshuti yanjye, turagenda ndi kumwe Sandirine, Arudo na Garasi. Turagenda dusanga ahantu hari amaronji ku gipangu ahantu b'abakire ariko. Si kwa Ntuzarata, kwa Benita? Eee, turavuga mani yano maronji twagiyeho tugira ngo sandi nabo ngo rero kararisangiye kuguterura ukironja gapu gasika nibyo ngo ngaho nterura nikirifata gutya amashona mwana we ko numva mfasheho, ndakumva umugabo ngo nyine ufashwe kubera ku kiyiryo ronji ko mwari mugiye ku ishuri mugiye mu maronji y'abandi kubera iki? Mwakorega kwa mudugudu. Wumve mudugudu, bavuga yuko murongorana none bivuge none neruye none rero umbwire ukuntu ubaho uzajya nanjye nanyigisha, ariko ubundi viye uzajya nanjye nanyigisha uvuga ati n'ubundi nticyabuze unyura icyawe kigere ukuntu nyine. Umudugudu na murongora. Hanze ariko barabivuga n'ejo bundi yampaye bibiri. Umva rero. Maye bibiri. Maye bibiri. Uzaceceke ntinzabivuge. Umva. Abo se mbe. Umva. Agatelefone ngagumane burundu nawe. Si uko umurongora, ahubwo njyewe ntanamunyaza none ubyumve pe. Ntanamunyaza. Warangiza ukajya kutubeshya ngo twebwe twateye hano mu ntuze. Iyo ni ruswa y'igitsina, none nanjye mbonye igihamya. Mbonye igihamya none. Kweri kugira ngo ni kugira ngo Nawe mbwira. Muterere ngo imigare koko mu nzu koko mwabana koko. Ntuze- Burya koko wowe mwabana. kwifata ukajya kuturega ku mugore wawe byatangaga iki ubundi? Umugore wanjye. None ugize mama uramwanze, amashuri ntutuririye, ibintu amafaranga yose uragurishije, ibintu byose urijyaniye. Si umuyobozi se? Si umuyobozi simwananiye kuko kweri. Ah, ngaho gabanya amagambo rero. Mwabana vuye. nabyo. Icyo nashakaga nacyumvishe nyine, icyatumye mere wacu nyine yandara nakibonye ni icyo ngicyo. Hari ibintu navuze ngo bubake hariya, sinzi impamvu batahubatse, bwa bintu banabikatakata bivane. Yari yabivuze, yabwiye n'abakozi ngo bazaze kubikora, ariko ubwo sinzi igihe bavuganye bazaza kubikora. Twajya hasi ngo babyita ukuri. Babyutse akora nabuze icyo nkora nyine, nkavuga tukanifurira utwenda twanjye. Mwaka wari ugufasha abakozi, akazi bagakoze ukagakora. Oya, ntabwo ari ngombwa reka kubavunisha imirimo yose, ugomba kubafasha ibyo ushoboye nawe ukabikora. Ukabikora. Noneho muri mwaka amafaranga ntanga ni akamaro. Oya nyine, bo bari mu yindi mirimo, ndavuga ati mu gihe nta kintu ndi gukora reka mbe mfure tuno twenda, ariko nta nubwo ari myinshi, urabona ko. Ari wowe. Gabanya amagambo. Basa gabanya nyine Gabanya n'ako amagambo, gafone. wa mwana we. Ye, n'ako gafone nakunda ubugwe noneho. Uza- Nimba mere wacu, sibyo, watwitayeho turi batoya, ukamutangiza ukavuga ngo Mwamuteye agahinda, mwamuteye agahinda. Wakamuteye ugiye gusanga mudugudu, ese wamukunze mudugudu kuko ari gukemura ibibazo ni wowe. Ni njyewe se? Agafone ntabwo nta akazi. Simwananiye se abana ba? Ahubwo, Gigi! Simwananiye. Gigi, kagafone kamuzehe turakajya umuze. Umutere imibyari. Si ubundi baradomaga nangahe? Mu nzu. Ni gutera imbere mu nzu yanjye koko. Mwarangiza mugakirira n'imbwa. Nawe ibaze nimba umubyeyi wacu watubyaye waramufashe ukamuta ngo niko usanze umuyobozi, ngo niko bafata amafaranga. Ese aya mafaranga baheza mu mudugudu uyinuza yandi yisangirife bakora mu mihanda, yandi bajya mu nama y'abayobozi, ku kitazana ngo natwe twirire. Ejo bundi yabaye bibiri, ariko wowe uragenda umugore wawe mudugudu. Umva rero. Nimba ujya mu nama amafaranga ukayigumana Ni abana rero, banjye. iyi nzu ntuzayigarukemo. Ni abana banjye. Kugira impuhwe. Ni abana banjye, ngo nimukomeze kuvuga ngo ni umugore wanjye, ngo ni mudugudu. None se mere mama, Azabafungisha. none mama bahe? Azabafungisha. Ah, mama bahe nimba kuko tubeshya ko? Mama wanyu. Na bonje. Mwaramuzengereze mumurajoro mumutuka, agahinda karamwica. Tujya kwishorosha mu mudugudu. Aragenda mudugudu, niwe unkurikirana ikibazo cyanjye cy'ukuntu umwana. Uka turabikurikirana mu gikari gutyo, kuntu kagasanga ife kagura. Ababyeyi we, ababyeyi we. Kuko mwabana we, kuko Rero mvuye mva mubwire. kuko amasibo ikibazo cyanyu ngarakizi, na mudugudu ikibazo cyanyu murakizi. Ikibazo rero ujya Kuko kuturega kweri uko kuko nguko. murakira mudugudu koko. Urumogi turarukoresha turabyemera, itabi turabikoresha turabyemera, si tubikwemera amaso yawe, ariko nawe ikibazo cyawe mu mudugudu kimaze kumenyekana yuko usambana na mudugudu. Sasa se mwakwihanye mukaba umutekano. Ahubwo se Mwabana banjye. wakwifashe nawe ukatwigisha kwifata. Ni ukuza mumpondagura mumpondagura amaguru Nawe mu mudugudu akuvura umugongo, saba ukuvura se. Ndambura umugongo. Kuvura siko. Ngo none se ngambura umugongo ngarampeka. Umunsi tuzaza mu nteko y'umudugudu tukabivuga, uzareba muze. Mukabivuga se? Uzabivuga reka, isambu zacu zose asigaye ajya kuzihingamo wenyine. Umva rero burya. N'ejo bundi azafunguzo wazanye Umva rero burya. azisubiranye none se. Ikintu ni abantu, ikintu ni abantu. Mbese umuntu umwe agera abantu? Ni mwananiye. Cyangwa abantu bagera abantu. Mwananiye se, ni mwananiye, ariko se kuko Umva rero, musa muze nambara iki gikote kimeze uku nguku, aya nambara igikote kimeze uku nguku, indodo se siko bimeze n'ubundi, si ibyo washatse Ariko ngo usanga uheruka umudugudu wawe ngo. Se ni wabuze isabune yo gufura ako gakote ngo gake. Ubundi ibyo wazanije kwa aka gakanzu nkambara agakanzu. Agakanzu. Agacikamo hanze akajya gusura mukamana. Idini. Ntabyo biporo by'idini mani ubyigumanire viye. Nose wari wajyana iyo bajya bavuga ngo hari za piramide zimeze gutya ukuntu. Ejo bundi. Za piramide? Nzajya impaka. Nanjye ejo bundi nzajya muri Uvira yo mu Burundi noneho.